muhaguruka ikintu turi bubasabe ni amashyi ntagire umuntu n'umwe umwitambika mbasabye amashyi muyakomeraho muri Imana ibaha umugisha tuvuga ngo amen vugira ngo Imana vugira ngo Imana wavuze abashyitsi uvuga baje hano bwa mbere ntabwo wakiriye abashyitsi bose rero njyewe naherukaga hano kera nanone munyikirize haleluya haleluya ashimira Imana amazina yanjye ni Twizumutima Vincent naherukaga mwaka washize nko mu kwa munani washize nko mu kwa munani najyaga nza gusenga rimwe na rimwe kuko nabuze aho njya cyangwa se nabuze icyo nkora ndabyibuka igihe kimwe nicaye muri ziriya ntebe z'inyuma baravuga ati muzamure telefone tuzisengere wumve telefone y'umugisha iguhamagaye nari maze imyaka irenze 5 ndangije kaminuza nta kazi ngira ubwo mperuka rero nibwo nahisemo n'akazi impamvu ndi hano nanjye ni kwimusa ariko Imana ishimwe ibindi tuzabivugana ariko mana biriya bintu ni byiza amashyi tuyakome amashyi Duhereze Yesu wacu icyubahiro
atabare cyangwa ntatabare. Turimo turakira iki? Ariko ubu turashoje. Imana itugirire neza. Tugiye kwakira ubuhanuzi. Yesu ashimwe. Imana ikore cyangwa ntikore. Twakiriye Sandrina wenyine. Atwakirira abahanuzi. Tuvuge cyane ngo amen. Sandrina twakirira iki? Atwakirira abahanuzi. Abandi cyo turabasaba ni amashyi. Pray for sapre elai. Mumvugira ngo iki? Vugira ngo Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amashyi, amashyi. Ngwino twakirira abashyitsi. Uri wenyine. Yesu ashimwe. N'umukobwa. Amen. Ariko Imana iseruke. Uko mwabaye muti. Pinista fope. Mumvugira ngo iki? Vugira ngo Imana. Batwakirira nabo bashyitsi babaye abacu. Tuvuga ngo amen. Turabizi neza. Muragubwa neza kandi ikiganza cy'Imana murakibona. Hereza Yesu wacu icyubahiro. Tugire gutya, tugire gutya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zabura haleluya. Mumvugira ngo Imana. Vugira ngo iki? Amashama, shama, shama. Twagiye tubona Imana ubuzima bwaducanze. Tukabona Imana turi mu bibazo tutakikuramo. Ariko Imana ikamanuka ikavuga ngo mbibakuye. Zabura nanone haleluya. Oya Imana iseruke cyangwa ntiseruke. Yengerere gutya. Oya reka nkubwire. Mu nzu y'Imana nta kintu cy'impfabusa kibamo.
amashyi ushobora gukoma ashobora kugukubitira igitangaza, guhimbaza utazi ukabyiga, bishobora kugera mu kibazo bikavuga ngo ntubeho, yimpera icyubahiro yo kabyara. Ndabizi neza bantu b'Imana, ngiye kubaha mikoro, murasa kuvuga ngo amen. Prefosihe, que tre do pé, chetras.